Tubwira atangiye aje kugufata ku muhanda aje kwishyura ku moto. Yambaye slipper. Oya, yaje kugufata cyane ntabwo yari yambaye slipper nawe. Wabonye te nabi yari yambaye twa sandali twiza banaje baharaye. Urumva? Noneho turagenda. Urumva usengera kwa urwari ruguru? Uri kumva? Ruguru y'umuhanda. Now I grow because of the baby. I'm going to use a mukanwa. Uyu ni umunyukama turamunyuzuriwe none turamunyuzuye karamani agomba kujya mwazi kora kuko mugiye gushafurushisha yetera ni ngiye muri secondaire uzi ko bambi kumva barabinyuzuye barangira ngo ndi nirwa mbatwazi kora arya ni wowe dogitesha ngo mwanje gishyize mwazi kora interview basinga mwaka mwambe wembe kuzaje mwazi kora cyane oke telefoni wanyu rero kuramuterura ubu I'm going to go to the house.